Ni inkuru y'incamugongo y'urupfu rw'uyu mwana witwa Imanirakiza. Turayishimiye Piorine yamenyekanye ku isaha 12 za mu gitondo aho bagenzi be biganaga mu kigo cya Ecole Secondaire Rwahi, niho bagiye kureba mugenzi wabo ngo bajyane mu masomo nk'uko bajyaga bajyana. Bakimukoraho bumva ntago ameze neza, niko guhamagara ubuyobozi bw'ikigo ngo buze burebe ibyabaye kuri uyu mwana, dore ko atari ameze neza. Maburabuzo y'abana ntago bari bamaze kumenya ko yari yamaze kwitaba nyagasani. Niko ubuyobozi ikigo bwahise butabaranya bujyana ku bitaro bya Rwahi kugira ngo babashe kuba bamenya icyo uyu mwana yazize. Bakimugeza mu marembo y'icyo bitaro, mu kwakirwa n'abaganga bahise babatangariza inkuru y'incamugongo ko uyu mwana Piorine yamaze kwitaba nyagasani. Bamwe mu banyeshuri biganaga n'uyu Piorine badutangarije umubabaro n'ukuntu bakiriye urupfu rwa mugenzi wabo nyakwigendera n'uburyo babanaga nawe muri sosiyete mu buzima busanzwe. Wisanzura ku banyeshuri muri rusange, nta kibazo yagiranaga nabo nkanjye nk'umuyobozi cyangwa se n'abandi banyeshuri uwo ari wese wabaza, tugatoranya neza. Nta kibazo yari afite, sibye nyine ikibazo cy'uburwayi nk'uko abo bantu bose barwara, nta kindi kibazo kindi yajyaga agira. Kurwakira nyine ubundi urupfu ni ikintu cyiza gitunguranye, ikintu cyiza gitunguranye. Nta muntu ugira ujye umenyera urupfu cyangwa se ngo abyakire neza. Byatubabaje nyine nkatwe nk'abanyeshuri kubona umunyeshuri mugenzi wacu tumubura. Tumara kumva ko umwana atuvuyemo, urumva n'ikintu kiba kibabaje kandi giteye n'agahinda. Umwana twamukundaga, nta kibazo twabonaga afite mu bandi. Yari umwana uri sociable, ubona ko muri sosiyete nta kibazo afite. Baro mwinshi n'agahinda ababyeyi b'uyu mwana nabo badutangarije uburyo bakiriye inkuru y'incamugongo y'urupfu rw'uyu mwana wabo wo mu kigero cy'imyaka 13 Piorine. Umwana iyo nkuru twayimenye mu gitondo amasaha n'igice, yaduhamagawe na directrice w'ikigo atubwira ko umwana afite ikibazo, umwana atanyeganyega, umwana adahumeka, ko nta rugingo na rumwe rubasha gukora. Ubwo mu by'ukuri twaze tumuhamagara turamusaba tuti gerageza mukurikirane mugeze umwana kwa muganga n'ikibazo afite. Umwana bamujyanye kwa muganga, bageze kwa muganga directrice arongera amuhamagara mu kanya gakurikiyeho atubwira ko umwana byarangiye. Ubwo nk'ababyeyi twese duceka igikuba, byatugoye cyane kubyakira, ariko directrice adusaba ko twakwigora twaze tugafatikanya nawe tukagera ku kigo tugafata gahinya gushaka umwanzuro ukwiriye ikibazo cyari kibayeho. Ubwo nagerageje guhamagara abavandimwe bakeya tubana baramperekeza tujya ku kigo, tugeze dusanga kuko umwana byarangiye. Ibi byaduteye kwegera ubuyobozi bw'ikigo cya Ecole Secondaire Rwahi kugira tubashe kumenya byimbitse urupfu rw'uyu mwana. Nabo ntibahwema kudusobanurira mu ijwi ry'umubabaro mwinshi n'agahinda, bavuga ko uyu mwana agiye kare, yari umwana w'umumaro mu kigo cyabo. Ubuyobozi bw'ikigo cya Rwahi buboneraho no kwihanganisha umuryango wa nyakwigendera. Nitwimana Marie Jeanne, umuyobozi wa Ecole Secondaire Rwahi. Nyine aho twagize ibyago by'uko umwe mu banyeshuri twareraga yatuvuyemo mu ijoro ryakeye, urupfu rw'umwana rwamenyekanye mu gitondo, abana babyuka bajya kwiga, hanyuma nibwo bampamagaye bambwira ko hari umwana ufite ikibazo, hanyuma ngerageza kumugeza kwa muganga. Mu kumugeza kwa muganga dusanga umwana byarangiye. Ni inkuru y'umwana witwa Imanirakiza, turayishimiye, wigaga Ecole Secondaire Rwahi imyaka 13 wamaze kwitaba Imana. Reka nsoze inkuru mwifuriza iruhuko ridashira. Imana imwakire mubayo, imutuze aheza. Imana ishimwe Pierre, BTN TV Rwanda, mu murenge wa Shyorongi. Ni inkuru y'abaturage batuye mu kagari ka Nyabikiri duherutse kubagezaho, aho bagaragazaga ko bari gufatwa n'uburwayi butandukanye batari no kumenya, bukaba bwari bukomeje gutwara ubuzima bw'abatari bake. Bamwe na bamwe bagakeka ko hari icyorezo gishobora kuba cyarabagezemo. Uku niko babidutangarizaga. Umwana yapfuye twaradushinguye undi, hirya ahangaha naho hari undi mwana nawe wapfuye bene iyo ndwara, hari n'abandi barwaye. Nitwa Muhora Cyekirisitina, nkaba ntuye muri aka kagari ka Nyabikiri, umudugudu wa
Kabeza. Aha ngaha dutuye rero abantu bari gufatwa n'ubugwayi tutazi bw'amayobera buhera mu mutwe, umuntu akataka avuga ko agwaye umutwe uko umunsi ugenda ukura karemba, ndetse bikaba ngombwa kwapfa kuko abagwayi ni benshi cyane bari kugwara gutyo, bamwe bari kwa muganga abandi baracyari mu ngo. Gusa ngo nyuma yaho bagaragarije iki kibazo, inzego zitandukanye abiz'ubuyobozi ndetse n'iz'ubuvuzi ngo babashije kubegera, ndetse ngo babashishikariza ngo kuba bagana kwa muganga mu gihe bumva hari ibimenyetso bafite by'ubu burwayi bwari bukomeje guhitana batari bake, ndetse kuri ubu bemeza ko nyuma yaho nta muturage wongeye gupfa muri uyu mudugudu azize ubu burwayi bafataga nk'icyorezo. Baravuze ngo umuntu uzajya ufatwa no munda no mu mutwe aze yihutira kujya kwa muganga bareba uburwayi afite, nta muntu wongeye gupfa. Byaragabanyutse nta muntu wongeye gupfa. N'ubu uri kugwara kujya kwa muganga ariko nta muntu wongeye gupfa, bose bapfa ubwo bararangiye. Wenda abandi bazaza nyuma simbizi, ariko abambere bose barakize. Cyokora twari tumaze nk'icyumweru nta kibazo twongeye kumva mu mudugudu. Ubuyobozi nyine bwaravugaga ngo niwumva umuntu yarwaye ujye uhita umwitaho, nyine umujyane kwa muganga bamupime barebe impamvu, ese biraterwa n'iki, mbese nuko nguko inama ijya idushishikariza, niwumva warwaye uhita ujya kwa muganga. Nurimo n'umwe n'umwe ari kujya ku kigo nderabuzima bakamuvura bakamuha imiti, ubu bari gukira. Bumwe mu bukangurambaga bwakozwe by'umwihariko muri abo baturage batuye muri aka kagari, bashishikarijwe kugana kwa muganga mu gihe bumva batameze neza kuruta uko bagana mu miti gakondo, cyane ko ngo abenshi baremberaga mu rugo ahubwo ngo ugasanga bari kwihamurira aho kwerekeza ku bitaro ngo basuzumwe babashe kuba bavurwa. Uruje ni Konsore ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kabarore. Kuko bo niko bavugaga twahise tujyayo dukora inama, turavuga tuti icyorezo ahubwo twasanze mufite imyumvire yo kurwara, aho kugira ngo umuntu ajye kwa muganga akajya mu bavuzi ba gakondo, abandi ugasanga umuntu aranywa amazi adatetse, tubakangurira ko banywa amazi atetse. Ibindi tukavuga tuti igihe umuntu arwaye agomba kujya kwa muganga, sante do sante yaba yamunaniwe agasaba transfer akajya ku bitaro, hanyuma no kuryama mu nzitiramubu. Ibyo byose rero byagiye biba ubukangurambaga kandi bagiye bavuga. Umubare w'abaturage ngo bitwaga n'ubu burwayi bwari bwarababereye amayobera n'ubwo wamaze guhagarara, abatuye muri aka gace usanga bagifite ubwoba bw'ubu burwayi, cyane ko ngo n'ababashije kugera kwa muganga bafashwe usanga babahaye imiti ariko ngo ntibababwire icyo barwaye, ariko nanone bakavuga ko umwanzuro bafashe ari ugukomeza gukurikiza amabwiriza ndetse n'inama bahawe n'inzego z'ubuyobozi, mu gihe bumva hari ibimenyetso bafite bakabasha kuba bagana inzego z'ubuvuzi. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Iki ni icyobo giherereye mu karere ka Rubavu ku mupaka mutuzu Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hashize imyaka irenga itatu abaturage batakamba kuko cyangije ubucuruzi bwabo, abandi babura aho banyuza imodoka bataha mu ngo zabo, ndetse hari n'ababuriye ubuzima muri iki cyobo nyuma y'uko rwiyemezamirimo wari waragihawe ngo acyubake asize imirimo akigendera. Kuri ubu abaturage barishimira aho imirimo igeze cyubakwa nyuma y'uko gihawe rwiyemezamirimo mushya. Ntabwo yahanyuraga twageze ku iterambere, byari bimeze nabi kabisa kuko wabonaga ahangaha hataragera umuhanda, twazengurukaga hano inyuma hose tukaza gucya, ariko ubu ngubu dore tuba tuje kureba zino nzoga hano, urumva twacaga kure ariko dore tuhita tugeraho tunyeza ahantu hafi. Turashima cyane kabisa, akamaro karahari cyane, urareba uburyo twakataga cyane tugeraho byihuse nta kibazo, ndabona bimeze neza. Iki cyobo ndi kubona biri kugenda kuko bahamburiye abantu benshi, hari n'uwapfiriyemo, hari n'uwo bajugunyemo bamambuye bandi bitwa buzukuru. Ibi bintu twe biradufashije cyane kuko turi kubona ari intambwe biri gutera, ntabwo twacaga turi kuvuga telefone iri ku gutwi, ariko zino saha dusigaye tuyicisha ku gutwi tukanahatambuka. Nta mpungenge igihari kuko abantu babaga baguhirikiramo, ariko nta kibazo kigihari. Impamvu yo kubaka iyi rigore
Na amazi yavaga mu mirenge ya Rubavu Cyanzarwe na Gisenyi yasengeraga abaturage bahitwa mu birere mu mujyi wa Goma mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bamwe mu baturage bo mu karere ka Rubavu babisobanura muri aya magambo akurikira: bitewe n'abantu babaga hano mu birere, amazi yaturukaga mu birunga yavuye ruguru mu yoruguru umuntu za mu birunga ya yaramanukaga akaba yakangiriza ko hano iyo ugeze hano hano muri vire birere yaramanuka akaba yamanuka akinjira mu muza hose akamanuka akaba yakangiza abantu yakangiza ibintu ariko n'abakongomani bitewe na kino cyobo uburyo ki bari kugikora neza bano bakongomani ntabo bagifite bari kumva kibashimishije ko gituruka yoruguru umuntu za yoruguru amwe na zambuganga rumanuka mpaka no kumazi kimbese bumbashaka kuzageza kumazi ibikorwa byo bya kino cyobo turi kumva bishimishije cyane. Amazi yaratuzengereje ahangaha, urabona bari kwishakira inzira nabiza bizongera guturuka ku bintu by'imiyoboro y'amazi bari kubikora nta kibazo. Ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu buvuga ko bushimishijwe naho imirimo igeze nyuma y'uko abaturage bamaze iminsi batakamba, ariko ngo bazishima cyane ari uko iyi rigori izaba inyuzemo umuhanda hejuru izaba yuzuye. Uyu ni Nzabonima Deogratias, umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe ubukungu. Umbasha cyane tugize amahirwe ahubwo twebwe tuzishima yarangiye nawe igeze turashaka kwishima umurimo umuhanda urangiye naho aho igeze byaba ari byiza, ariko ntabwo nanone nk'ubuyobozi twavuga ngo twishimiye aho bigeze, ahubwo tuzanezerwa tubonye umuhanda urangiye ejo bundi. Kuva mu mwaka w'ibihumbi 2019 kugeza magingo ya iki cyobo cyari cyarahagaze kubakwa, uko kutubakwa kukaba kwarateje igihombo bamwe mu bakorera ubucuruzi ku mupaka muto kuko hasenywe umuhanda wageraga ku mazu bacururizagamo. Ni mu gihe iyi rigori kugira ngo igeze amazi mu kiyaga cya Kivu izaba ifite ibirometero birenga bitatu ikazatwara amafaranga y'u Rwanda miliyari zigera kuri eshatu. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda.